Leta zunze ubumwe za Amerika ziramagana bikomeye ubugizi bwa nabi mu burasirazuba bwa Congo biterwa n'ibikorwa bikorwa n'ingabo zishyigikiwe n'u Rwanda zahanwe na Leta zunze ubumwe za Amerika n'umuryango w'abibumbye zitwa M23 ndetse bagasaba u Rwanda bwa mbere gukura ingabo zarwo mu burasirazuba bwa Congo. Hano noneho bagasaba Repubulika ya Demokarasi ya Congo guhita bahagarika byako kanya gufatanya n'imitwe y'Abanyekongo yitwaje intwaro ndetse na FDLR. Igituma Amerika isaba Congo guhagarika gukorana na FDLR ndetse igahita ijya no muri step cyangwa se muri etape zo kuyambura intwaro kuyisenya muri make. Mu gihe M23 yo basaba ngo RDF iveho yimenye kuko nibigeza ngo kuyaka intwaro. Icyakabiri hari abantu badashaka kukunga itungane kandi ayo mabuye yose ngabe yagiye muri ibyo bihugu abenshi abayagiye mu buryo butemewe n'amategeko ariko bakayakoresha byemewe n'amategeko. Hano niyo nari mbivugiye iki kuvuga ngo none hakuba bazamuye pressure ibwira u Rwanda ngo kura ingabo ku butaka n'ibikoresho byawe. Yego, ibiganiro bya Rwanda Amerika irabyemera nibya Nairobi kabyemera. Ariko ntishobora gutuma bigera ku kadomo kanyu. Izi nyeshyamba mu mirwano yazo Amerika yunguka ite? Iyo zirwana Amerika Congo ikomeza kuyitakambira. Barayibwira papa iko. Ese koko iyo biriya bivuzwe, ese iyo bibaye wa mutekano bavuze bwa busugire bw'igihugu burahari burarinzwe? Ikimwe iyo bakivuze mubyumva mute ku uyu munsi bavuga ko mufashwa n'u Rwanda na Uganda? Ibyo ngibyo bahora bivuga n'ubutegetsi bwavuyeho bwaravugaga n'abangaba niko bavuga ariko banzi ko atari byo. Nous négocions ou nous discutons à Luanda avec le Rwanda. C'est le Rwanda le problème. Ibyo bya Rwanda ntibyabaye nk'umutego kuzemeza u Rwanda ikintu cyose bashaka cyangwa se narwo rukabemeza ibyo rushaka kitaza se. Batino ikindi muvane abasirikare banyu muri Congo, muvane RDF muri Congo. So the question is, RDF rega kwiri muri Congo yajyanye oniye kukibwira ko yabiri muri Congo yagiye kugera gute? Nibuze cyayijyanye rero niba uri shobora kwiriyo cyo muri icyo kibazo. Urabona ingobyi ya Congo Tshisekedi afashe ukuboko ko hirya, Museveni afashe ukundi, Perezida Kagame afashe ukundi, abaperezida nibo bikoreye Congo. Abantu miliyoni zirenga abicaye muri iyi ntuza, ikibazo bikoreye abangaba cy'imirwano n'abaturage bapfa ku ruhande. Hari abantu barimo gucuranga injyana zivuze ubuhuha kandi abo ngabo nibo baza gutanga igitekerezo ku mvune abantu bikoreye. Urumva batanga ikingana gupfa kuki Rwanda ingabo z'u Rwanda zitaganirwa? Yego nshuti bakunzi, rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Reveni hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike. Ako karenge kari mu ibara ritukura, iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kara kujya no mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike, winjira ahakorera Rwanda Reveni ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 07/74/480/443 cyangwa se 07/08/45/284/084. Scovia Fashion Shop, style with us. Katwa ikaze nshuti bakunze ibiganiro byacu, tubashimire ko mukomeje kubana natwe. Korali do Kigali se mumeze mute? Harya indi bayita gute? Nirenya Kristu Sirenya. Izubwera nganzo se. Niyo ngiyo. Makaya yarabonetse. Dore ngo ndaririmba kugira ngo barankodeshe. Ukwimara yo.
sa ndeka nkubwiza kuri mbona kuri rimba ryo bigutse ndabyo jwi rigeta rishiro kuri rimba ryo bigutse nzamutse habe na sendere ko nayacara ntabwo ari uko yabamize wayece cyoko amafaranga ze oya namana eh yose yavuga ko amafaranga amafaranga nayici niyo yavugaga habe na sendere ariko warutangiye makajwi gatoya yabize ngo ni Knowless utangiye kandi makaho kararyohera kari nka Knowless pe nayo nguko rero reka tuganire ku ngingo zimwe na zimwe ariko kugeza ubu ntabwo leta ya Kigali iravuga ni ku munyamakuru wa BBC yajya akavuga ariko nibyo ati leta ya Kigali none se urumva we wavuga leta y'u Rwanda ariko nyine bitero leta ya Kigali nk'abantu bavuze Washington mwumva iki ubuze umukuru wenda kunomeza aza nk'umwana cyane twaga dufite igiti gakoramo icyo bita ikiryarya urimo ubaza gutya barimo arakubaziriza igisubizo Reka mbibumvisha ntabwo buri munsi abantu basohora amabarwa ahubwo basohora amatangazo kuri website zabo hanyuma bagatanga nka maonesho mvuge gute se umusogongero w'ibyanditswe mwintu muri kuri website yabo bagashyiraho mvuge gute highlight nyine y'ibyo bavuze ibyibanze bavuze kandi akabinyuza ahantu bitewe n'uburemere icyo kintu bagiye kuvuga yego nanone bigaterwa n'uwasohoye icyo kintu komfite amabaro komfite nako ibyagiye byandikwa byinshi rusomera kuri website heraho byahereye kurya munane. Nge mfite amatangazo rega guhera nako mfite ibivugwa guhera ku itariki mu kwezi kwa mbere hageze mu kwa kabiri uyu nguyu Banzuhera hari hatwa dutangira urugendo kwa. Ibyo nabyo. Aho biherukiye. Dore ni ku itariki 8 z'ukwezi kugushyingo 2024. Kurya 8. Oya. Uhereye kurya kangahe suko? Tangazo ryo mwembe ngo mpera aho bihera mpera ku byo cyose. Oya. Ngiye ngo mpera ku biryo bya hera aho byahereye. Kere ku miranzi. Mu kwezi kwa mbere. Idavos. Mu gihugu cy'ubusuwisi hari habaye inama urumva inama yiga ku by'ubukungu World Economic Forum icyo gihe ibi biro bya Amerika bishinzwe ububanyi n'amahanga cyane cyane ku bigendanye na Afurika bari bavuze ko uyu munsi icyo gihe mu kwezi kwa mbere Anton Blinken yahuye na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame kuruhande uyu suyu nguyu wari bavuze ngo bashyira amazi y'ubugarazanye umuntu cyane yerehwe na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame iruhande rw'inama ya World Economic Forum yaberaga i Davos mu Busuwisi aha ngaha bavuze ko bagomba baganiriye kureba uburyo bakongera imbaraga mu kugabanya umwuka mubi uri mu burasirazuba bwa Kongo iki gihe uyu munyamabanga wa leta muri Amerika yavuze ko impande zose bireba zigomba kugira uruhare rufatika mu gukemura aya makimbirane impande zose bireba zombi rero ni mwe muri kubyongera nyine twa turimo kubataza kugenda impande n'ibyare ndaye ndangara n'inyandiko ubu ngubu hanyuma mu kwezi kwa kabiri kagende mu kwa kabiri yego ku itariki 17 z'ukwezi kwa kabiri leta zunze ubumwe za Amerika zisohora itangazo nanone binyuze kuri ibi biro Department of State mu kwa kabiri itariki 17 bagira batari biciye ku biro bihe Department of State ni nka Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika ariko ku biro bishinzwe Afurika. Aho ndagirango ari abantu baza kubitandukanya bataza kwiruka bashaka kuri leta. Kuri leta bashobora kubibona ariko bashatse igihugu. Nta kibazo twagiye.
Ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziramagana bikomeye urumva violence ubugizi bwa nabi mu burasirazuba bwa Kongo biterwa n'ibikorwa bikorwa n'ingabo zishyigikiwe n'u Rwanda zahanwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'abibumbye zitwa M23 zabahanye ziteze zabahanye reka mbanze mbasubirire bo neza ibintu mwumva hari ingabo zifashwa n'u Rwanda baburetse gatoya kugira ngo mubyumve neza mutaza kugwa mu mitego hari ingabo nk'uko Amerika ibivuga ingabo cyangwa se umutwe w'inyeshyamba ufashwa n'u Rwanda umutwe w'inyeshyamba ukaba warafatiwe ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye umutwe ukaba witwa M23 gusa si cyagiye bavuga ngo hari individus zo muri M23 zafatiwe ibihano ne M23 nk'umutwe M23 yafatiwe ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye ahangaha bagarukaga ku byari bimaze iminsi biba bivugwa ko biteje inkeke ku mutekano cyangwa se biteye akaga ku mutekano w'abaturiye hafi y'umujyi wa Sake. Hanyuma ibi bikorwa ngo byari biri bikorwa byongeraga impunzi nyinshi ndetse bigatuma habaho ibikorwa bibangamira uburenganzira bwa muntu icyo gihe Amerika avuga ko biri gukorwa n'umutwe M23 ufashwa n'u Rwanda kandi uwo mutwe ukaba warahanwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye. Hanyuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigasaba M23 n'u Rwanda guhagarika byako kanya ayo makimbirane ndetse bakanava no mu bice bari barimo hafi y'umujyi wa Sake ndetse na Goma ndetse kandi bakanagendera kubiteganywa n'amasezerano ya Rwanda ndetse n'aya Nairobi aho turacyari mu kwa kabiri kandi hano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikamagana ubufasha M23 ihabwa n'u Rwanda ndetse bagasaba u Rwanda bwa mbere gukura ingabo zarwo mu burasirazuba bwa Kongo bakanakurayo byabitwaro twavugaga mu gitondo ibi ngo bibangamiye ahangaha niho noneho nageze nanjye nkumva kuko mashinze imamba kugira ngo mpumve neza ngo bibangamiye ubuzima bw'abasivile umuryango w'abibumbye ndetse n'izindi ngabo zo mu karere zishinzwe gucunga umutekano no kugarura amahoro ndetse bikabangamira n'indege z'ubucuruzi mu burasirazuba bwa Kongo ahangaha ni tariki 17 z'ukwezi kwa kabiri 2024 ndakomeje ngeze ku itariki 9 z'ukwezi kwa 7 ejo bundi Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziratangaza ko zitewe impungenge na raporo ya ONI iherutse kugaragaza ko ingabo za M23 zikomeje kongera kwigarurira ibice bigatuma habaho guhunga kw'abasivile ndetse bikongera ibikorwa bibangamira uburenganzira bwa muntu harimo gutuma abantu bava mu byabo ubwicanyi budafite ubwo se cyagiye bageza kwa aho general avuka kare wese hari kurwa matanga no bagasaba ntano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigasaba imitwe yose yitwaje intwaro gushyira hasi intwaro ndetse bakareka imirwano bagahita basaba nanone u Rwanda guhagarika umutwe guhagarika gufasha umutwe wa M23 ndetse bakanakura ingabo zabo ndetse n'ibikoresho byabo bikambaye bya gisirikare ku butaka bwa Kongo Kinshasa hano noneho bagasaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhita bahagarika byako kanya gufatanya n'imitwe y'abanyekongo yitwaje intwaro ndetse na FDLR ahangaha ni iki ngiki nibwi basabaga bikomeye hanyuma nkahita nkomeza ku iryo uyu munsi ntiho arigeraho ko narushye arasigaye nk'abiri komeza hanyuma ku itariki 30 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigatangaza ko zishimiye iyongerwa ry'agahenge cyangwa se kuba agahenge kagiye kumvikanwaho kwita mwumva itariki 30 z'ukwezi kwa 7
ubwo bakemera gahenge kagiye kuzaba hagati y'ibihugu bibiri byari byasinyiwe i Rwanda. Ubwo ni kagahenge ka tariki enye z'ukwa munani. Amerika ikavuga ko yishimiye ko kagahenge kagezweho kandi igashimira na Angola kuba ngo igiye gushyiraho akanama kitwa ad hoc verification mechanism ifot kakandi kandi uhungirejo bundi baramforushije. Aho yatere urumva igihe kavugiwe kuri 30 aho yatere wisari aho isaruti ahangana ni ku itariki 30 mara mbabere nsanga nta kindi kintu basigaje hejuru ndabona ntarindi. Irindi rikurikiraho rero ntirigeje ubundi. Iryo ni tugiye ku. Ndaje twashatse ngo mwumve. Twahereye twahereye mundi. Twatangiye ruza. Ubusabe bwatangiye. Twagize. Iri tangazo ryo ku itariki 8 ni kwa gatanu. Yego. Kwa gatanu saa 12 ni 51. Za ni mugoroba. Abantu bagiye muri weekend. Ako babareranyije abanyarwanda bagiye muri weekend. Ihi n'abakongomani. Abanyamerika babyo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika itangazo rira mu rurimi rw'icyongereza riragira riti kwa kundi umutwe uburiho hejuru violation of the ceasefire in Eastern Democratic Republic of the Congo. Kurenga kuri icyo ariko giye ikibazo nagize hano ninde wavyoye ninde warenze kugahenge impande zombi ziritana ba mwana. Oya ndavuga police iyo yasanze ari nduri mu muvuduko nawe yanditse. Okay. Ariki bimufite. Na basi. Seize fire. Nanone. Era basi. Eh? Abasi nye fire nibo barenze kumabwo. Ba irenze ho gute. So. Reka mbaye mbasomere ubwo wenda muramubona. The United States, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihangayikishijwe bikomeye. No kurenga ku masezerano no guhagarika imirwano mu burasirazuba bwa Kongo. Guhera ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10. Bikozwe bamufuze n'abashyigikiwe n'u Rwanda bahanwe na Amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye bitwa M23 mu cyongereza bati kabisa mu cyongereza kugira ngo byumve neza nisome mu ruzungu. The United States is gravely concerned by the ceasefire violation in Eastern Democratic Republic of the Congo DRC since October 20th by the Rwandan backed US and UN sanctioned M23 armed group. M23 igomba guhita ihagarika byako kanya imirwano ndetse ikava mu bice byose yigaruriye muri Warikare mu ntara kivuye amajyaruguru. Yego. Territoire. Turasaba kandi dushimitse. Long standing. Barabivuga bakomeje dushimitse mbuze biba byakomeje nicyo muhera mbuze. Turasaba u Rwanda gukura byako kanya ingabo zarwo zose n'ibikoresho mu burasirazuba bwa Kongo cyangwa se muri Kongo harimo muri ibyo bagomba gukurayo surface to air missile system. Bwa buryo. Uburyo bwo kurinda ikirere ariko biturutse hasi. Byaturuka mu butaka simbizi ariko bituruka hasi. And to seize no guhagarika GPS disruption. Iyo bya ngendo. No guhagarika. Bya kidobye. Gukomeza guteza jamu. Mu kirere cy'abandi. Turasaba kandi dushimitse. Dukomeje. Turasaba dukomeje Leta ya Kongo guhagarika gukorana n'umutwe wahawe ibiharo na Leta Zunze za Amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye ariwo Democratic Force of the Liberation of Rwanda FDLR ndetse bagahita batangira byako kanya ingamba zo kuwambura intwaro. And take immediate steps to demobilize it. Wait. Hano harimo ibintu birenze kimwe. Incende cyara. Hano harimo ibintu birenze kimwe. Yego. Kuvuga ngo hagiye gushira umwaka
Leta zunze ubumwe za Amerika zisaba u Rwanda. Zisaba u Rwanda. Gukura, turebe kureka, guhagarika, kuta. Sibyo? Ariko ntabwo zitubwira ngo nizidahagarika harabiki. Ariko harimo ikintu bakomeza kuvuga. Baravuga bati imitwe yafatiwe ibihano na bakivuga bakavuga n'umuryango w'abibumbye. Nge mfite ikibazo hano. Ubwo icyo bisobanuye ni kimwe. Muretse gato bitananjijisha. Ntago nkujijisha. Tada gutuma nkibaje katanjabuka. Okay. Hano mu kiganiro nagiranye na Kuraije. Yatubwiye ko yari hagati y'ingabo z'u Rwanda. Leta n'inyeshyamba. Yego. Ahari nka Uganda. Bari nka Uganda. Ubwo nimo ndavuga igihe ingabo za East Africa zajyaga muri Congo. Yego, yego. Zari zagiye guhagarara hagati y'abantu babiri barwana. Yego. Kira gikorwa cyabaye Amerika ikizi cyangwa itakizi. Yari ikizi. Wenda umugisha, umugisha simbizi, ariko yari ibishyigikiye. Ikibazo cyanjye rero kiraho. Uyu mutwe wahanwe, wahanwe mu buhe buryo? Wafatiwe ibihano na Leta z'Ubumwe za Amerika mu bigendanye no gukomora no kugira gute abantu bahise kuba gukomorerwa baba babikuyeho gufa ambargo nyine yo kugura intwaro ku isoko mpuzamahanga. None se ubundi inyeshyamba ziragura? Hari aho uzi inyeshyamba zigura intwaro? Ntawamenya. Nyine ariko banagura black market, bagura kuri black market. Bamwe mu bayobozi babo bakaba batemerewe kujya muri Leta z'u Bumwe za Amerika. N'ubundi umutwe wa rwose. Ngewe icyo nshaka kuvuga hano mutumvise. Nuko wanditse ibaruwa cyangwa uwashyize kuri website aba banyamerika. Ni Matayo Mira niko yitwa. Bagereranyije. FDR na M23 waketse niyo ngiye ngise na. Niko bimeze uko kuntu byose ubivuze. Kuko bose bavuga ko ni imitwe ibiri ikomeje guteza umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo kandi yose yafatiwe ibihano na Amerika n'umuryango w'abibumbye. Bose bakorewe ibisa. Ubwo Amerika ku ruhande rwayo ifata M23 igashyira megari FDR. Aha rero ndimo ndibaza FDR Amerika isanga nayo yayishakira abayijya hagati n'u Rwanda. Nta kirimo kuko icyo Amerika ivuga mu hano unumvisha no mwibaru no mu butumwa buheruka. Igituma Amerika isaba Kongo guhagarika gukorana na FDR ndetse igahita ijya no muri step cyangwa se muri etape zo kuyamburira intwaro kuyisenya muri make. Mu gihe M23 yo basaba ngo RDF iveho yimenye kuko ntibigeza ngo kuyaka intwaro. Yego. Nibyo ariko muri process za Nairobi bikavuga iki kigomba gushyira intwaro hasi ikaba demobilize kandi process za Nairobi Amerika nazitangaza ko izishyigikiye. Niyo mpamvu nimo nkubwira ko hari icyo umugabo witwa Kuraije tuganira yavuze kanyishake bengo igisubizo saa bose bibazo z'utuntu babahaye tenye gusko oya buretse winsubiza ntaravuga. Rera kurayije abategetsi ba Congo Civil Society n'abandi bantu batandukanye bumvikanye bavuga ko murimo gusupportinga M23 mu buryo bweruye cyane ko munaturanye cyane ko niyateye uyu munsi General Makenga yari Uganda. Iki mukivugaho ikimwebwe nk'igisirikare? Icyambi ntiwabuza abantu kuvuga ariko hari igihe bavuga ibyo bareba bazanye ubuhamya se ubwo babarigaga bavugaga iki se babirikaga iki wababaza ninge se wasubize ubasubiriza ubuza wababaze ubuhamya bazanye ni ubuwe wowe bakurega se bavugaga ngo iki izo nazitaga imuha. Imuha ni nk'umuyaga bamaze ntabwo wapfa kuzikurikirana uzasanga basaze. Icya kabiri niki cyari gikwiye? Ese inshingano twari twafashe muri IC East African Intervention Force kwari guhagarika indwano atari uku gutangira kurwana. Ntabwo waba ushinzwe kugenda ngo uhagarike indwano kandi ufata uruhande ubukosheje uba wishe manda wahawe. Icya kabiri hari abantu badashaka kuko ngo itungane. Icyo sinzi niba ukizi. Ntacyo nzi. Wikugira uwejo urakizi.
nge nk'umunyamakuru kandi sindi buge muri byinshi hari inzego ese hari abantu bumva ko mu gihe Kongo itunganye batazakomeza kwiba imari ya Kongo mu gihe rero abafite icyo gitekerezo uwo rero wese uzagerageza gufasha Kongo gutungana niwe bazakurya niwe bazarega niwe bazavugiza induru kugira ngo bakomeze gukora ibyo bakora ukiraho uwo ni General Kuraiya akaba umuvugizi w'igisirikare cya Uganda mu kiganiro twagiranye abataramukurikiye bashobora kugana kuri cano yacu mu rwa Gasabo n'ubundi bagakurikiraho ikiganiro cyose nazani ikirijwe iki uzukiraho bimwe mu birego Matayo nanone arega u Rwanda na Uganda abirega ko ari imwe mu nzira zorohera abantu bajya kwiba amabuye ya Kongo bakanyuza muri ibyo bihugu bibiri mbere yo kugera mu bindi bihugu atigeze avuga mu babarwa nabonye imenshi afite amabarwa agera nko ku 300 mu bindi bihugu atigeze avuga kujya gutunganywa ati ni inzira ebyiri zorohera abiba Kongo kunyuzamo amabuye nge mfite ikibazo kuki umuntu wiba Kongo barega umukarani ntibarega uwikoreye kandi ugashoza ntamba kuko urumva Amerika iba yari umuntu ushaka gukemura ikibazo yego yakora yibaza ngo ubukungu bwa Kongo burwana uyu nguyu iki muri mu kiganiro kurayije niba twarabivuze tukiri kuri mikoro niba twari twavuyeho ariko yari hari ikibazo yabaje ati ayo mabuye bavuga ko yiba abiwacu yabivugiye kuri mikoro warabyumvise aba muri Afrika aba mu Rwanda na Kongo na Uganda oya ya mabuye yibwa cyangwa imari yo muri Kongo yibwa nkuko yayise imari yego ikenewe n'u Rwanda na Uganda cyangwa n'umuturanyi wayo igihe ahako bishobora kwifashishwa nk'inzira none kuki kirara icyo cyabaye ikibazo kurusha ukinyura ubu ni uyu ukinyuraho nyine ntarafatwa ariko kirara aho yanyuze Amerika iri ku rwego rwo kumenya ko niba yanyuze mu byondo yabuye gucukura akanyura mu byondo aho yakandagiye nyine ku kirara haraboneka Amerika yabaye umupolisi w'isi agafatira ibihano ibintu byose yego nkuko hano byiyandikira bivuga ati twamufatiye ni gute dafata uwiba ngo ageze ikibazo nanjye nageze mu mabaye ukidafata umukarani ifatisha gufata uwikoreye nk'umukarani ntifate nyirimari irengero ry'amabuye muri Kongo ikishubije kurayijyana yavuze ati abantu bakeneye ko Kongo bakomeza kuyiba bazatumigira amahoro irengero ry'amabuye muri Kongo bavuga ko riba mu bihugu by'Abarabu ubwo ni Dubai Qatar ubwo ni za Emirates Arab ni Qatar Bahrain Arabia Saudite mu Bushinwa mu Budage mu Faransa Amerika izo nizo trace mu bigaragara nyine kandi ayo mabuye yose ngabe yagiye muri ibyo bihugu abenshi abayagiye mu buryo butemewe n'amategeko ariko bakayakoresha byemewe n'amategeko hano niyo nari mbivugiye iki kuvuga ngo none hakuba bazamuye pressure ibwira u Rwanda ngo kuri ingabo ku butaka n'ibikoresho byawe yego ibiganiro bya Rwanda Amerika irabyemera Nibya Nairobi kabyemera ariko ntishobora gutuma bigera ku kadomo kanyu niyo cyane cyangwa n'abaganira badashaka kubirangiza hano ikaba yaca muri telefone igahamagara umuntu oya hano ni wumva uko yatangije intambara yego izo ngo abasaba ko zisenywa muri Kongo za FDL yego abari mu biganiro i Rwanda babiriho madamu Kayikwamba na ambasada Nduhungirehe cyane ibyo kuvuga ngo ingamba zashyizeho niba u Rwanda rwo rwashyizeho ya radari bahoze bavuga ngo sinaberetse aka video ntimwabonaga hano indegere irebera iri goma ariko ikibonera uwovu ntabwo ari ku kibuga cy'indege kigo niba babonye umupira utahana rero iri goma n'indege arazireba imbere ubuhanga bw'ibyuma bakadushyiriyeho abantu bakarebe kuri dashboard yareba akabona indege arayibona hakurya y'umupaka iwo murongo w'ubururu ubona ni boda ni boda akibona pilota akabona yarenze umurongo ayoye zikari ari na urumva yego icyo nshaka kuvuga ni iki niba izo arizo ngamba u Rwanda rwashyizeho rwo kurinda izi nazo zirimo ziraganirwaho
ku mpande zombi ni musenye iki natwe turakuraho iki yego uyu muntu ugarutse kongera kurega buri ruhande agasa nkaho ubikihari nuko nduhungire mu kanyaza ku wese mu bw'ibyaha bye yigumira yigumira ikiri bube ni mu gihe cy'agahenge ntiyavugaga agarutse kubera ko hari umutswe wubuye imirwano ukajya gufata ibice n'usibaza ngo izi nyeshyamba mu mirwano yazo Amerika yunguka ite iyo zirwana Amerika Kongo ikomeza kuyitakambira barayibwira papa iko ugahora yibaza ngo umuntu abantu bazakomeza kumva antakira bazajya ngo ko sinshoboye hano bivuze reka tushake icyo tuvuga bishobora kuba iyi mirwano irimo kuba hagati y'izi nyeshyamba na leta ubucukuzi n'ibindi bikorwa by'ubujura hariya bisa nkaho bigabanyuka kuko imbunda ntishobora kumenya uraswa cyane bashobora kuyohereza itagezeyo yagwa no mu kirumbi cyangwa byabageze inzira nyabagendwa indege yagendera gutya itayigendera gutya igaca ahandi wibuka ko hari ikibuga bagiyeho cyapinga ubwo birasaba ko niba hari undi mucukuzi mwiza uri hariya cyangwa utwara imari agomba kuba afite ukuntu we na Mventura baganira mu rurimi bari bwumvikane bisanzwe binyuraha reka twigendere undi akambwira ati nta kibazo wakomeza ariko hari igihe ashobora no kuvuga ataho kugira ngo musabe ngo tugende wakoresha ibaruwa nkamusubizayo none nkagenda ntamusabye uruhushya nanone tabantu ko mbazi ko batinya nabo ariko nureba ubu butumwa burimo kuza ku mpande zombi byanga bikunda burongera buzamure tension abari mu biganiro ajya nk'uko Amerika yavuze nunda mubwira ati bya Amerika ivuga si byo binde bagende imunda kumbwira ibyo tuvugana yego ariko nk'uko Amerika yagize ite yavuze mwibuke ko Blinken nubwo yaravuye inaha habayeho ngira ngo n'indi nkuru yuko u Rwanda rwasabwe gukura ingabo hafi y'umupaka nagari Blinken ni umugore witwa Avril Blinken yavuye hano haza maneko ya maneko intelligence ajya no muri Congo ariko bose birangira umwe avuga ati iki sinagikora intambara rera rose ngize nyenda manutse sarimbaje kubazana kurayige kambanzanire n'uyu shuto wanjye se ngira ngo wenda kaduhere ku mvugo nyirizina yo kurasa twarumvise baratubwira ngo abantu bagiye kubarasa kandi bazarasa batageze mu Rwanda ku by'ukuri ubwo abaturage turyame dusinzire ngo mwavuze ngo ibyo kandi nimwe mwatubwiye ngo perezida ntakine nyine ubwo bivuga rero tugiye kurasa iyo perezida avuze ikintu hari mugenzi we twaganiraga tubikomozaho duhera ku rugero rutoya kuri isi ntibavuga ko dubanza turi miliyari 8 cyangwa 9 ni 8 cyangwa 9 muri izo miliyari 8 cyangwa 9 ziri mu bihugu bitarenze 200 ngira ngo ku isi hari ibihugu 180 n'ibindi cyangwa 200 n'ibindi bivuze ngo ku isi hari abayobozi batarenze 180 200 abayobozi b'ibihugu yaba perezida yaba umwami yaba imperere yaba premier ministre n'abo bantu iyo uri mu bantu 200 bayobora abantu miliyari 8-9 aho waba uri hose ibyo waba urimo byose hari amagambo atagukwiye iyo usanze ariyo ngombwa se ni hahandi kubera uwo mwanya ufite kubera iyo sitatu ufite ugomba kwifata nta byangombwa nta byake hari amagambo atagukwiye nta magambo adakwiye umukuru w'igihugu amagambo azatera igihugu umukuru w'igihugu ashinzwe guhumuriza abaturage be n'abo mu karere arimo ashinzwe imvugo y'amahoro ashinzwe imvugo ihumuriza abantu ashinzwe imvugo yituze ntabwo ashinzwe imvugo yo gushora intambara wowe ubwawe tuvugana inshuro zirenze imwe wavuze ku Rwanda rwiteguye ntago navuze ku Rwanda rwarwanye nta nubwo nanavuze ko ruriteguye rutazigera rufata iya mbere ariko kuko icyo rushyira imbere ni amahoro mwiteguye iki twiteguye kurinda umutekano n'ubusugire bw'iki gihugu mwakoresheje FTC cyangwa mu Rwanda ngo yatwitegura gukora iki ute uzarwana rukutewe ntago uzarwana ari wowe utera ariko urumva nawe ni ukurwana nukuri yari wafashe ya mbere utewe oya ariko Scovia reka gucanganyikisha abantu oya reka wewe ushaka kumvugisha ibindi kuko ntabwo uri bishobora nuko turi mu mpera z'umwaka umuntu aba yarakoze umwaka wose ananiwe ariko ni hahandi twiteguye kurinda ubusugire
n'umutekano w'abaturage. Ntabwo ari twebwe tugenda tuvuga ngo tuzarasa. Nibyo nkubwira ko iriya ni imvugo idakwiye umuperezida, idakwiye umuyobozi, ni imvugo itajyana ku mahoro, ni imvugo gashoza ntambara. Kandi twamye tubiganira inshuro nyinshi nkubwira nti dore bavuye Bujumbura, bavuye Nairobi, bavuye Rwanda, ntabyo bazashyira mu bikorwa kuko bashaka intambara. Noneho yavuze ko ari burase kandi afite intwaro igoma zishobora kurasa Kigali atiriwaza. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo nyine abanyakigali tube duhunze. Muhunga mungira ikizi. Umuntu ugiye kuturasa ko atubwiye ko perezida akina. Ntabwo akina. Ariko ntabwo bivuze yuko abantu bagomba guhita bashwiragira ngo ni ukubera ko yavuze. Nubwa mbere se abivuze? Ariko ashobora kubikora. Nubwa mbere abivuze se? Nyine twebwe icyo. None se igihe cyose ibintu nka biriya byavuzwe n'igihe cyose rimwe na rimwe byashyizwe mu bikorwa aho byabereye abantu bagombye guhunga. Nikize cyabihagaritse kuki mutakwibaza muti ese ko iyo bibaye rimwe na rimwe bidakomeza, ko iyo bibaye rimwe na rimwe hari igihe batanga gasopo kandi kuko bihagahagarara. Mugomba no gushingira ku byagiye biba. Ibintu byarabaye cyangwa ari ubwa mbere bibaye, ushobora kuvuga ariko wa mugani n'ubwa mbere babivuze biri bugende gute. Ahubwo ushobora kuvuga barabivuze ariko n'igihe byigeze kuba bararashe indege ntiyaje hano gatatu kutongeye kugaruka. Kuki utakwibaza impamvu ngo bisesengure? Ntibarashe ibisasu gatatu se umwaka ushize mu majyaruguru ko bitongeye se? Ntibinjiye se i Musanze bakanasenye bakica abantu bahamaze amasaha angahe se? Ntabahaguye se? Ntabakomerekeye se? Ntabafashwe se bakaburanishwa? Icyo ni cyo ugomba kuvuga uti ese koko iyo biriya bivuzwe, ese iyo bibaye wa mutekano bavuze bwa busugire bw'igihugu burahari burarinzwe, umuntu ashobora kunyura mu jisho. Ariko ntabwo avuze ko niba hamase ni urasa uri ugomba cyangwa utinjiye mu Rwanda hazaza igisasu cyonyine. None ubwo hanyuma kizahagwa kubera ko ntabwo muzafatanya iri kugera iki gisasu cyakwambuka cyava igomba kikambuka kikarenga Musanze kikarenga irurindo abantu barebera. Turabizi se uzarebe filimi cyangwa urebe n'ahandi bigenda bite? Ntabyo urabona tubwiranye nuko bigenda. Nta masasa sahanura yandi turabizi se tubwire twe bimenyerewe ndabyo kubwiye ko hari amasasa ahanura yandi ari nacyo yagenewe. Ahubwo byemeze ngira ikibazo aha ndacyari kuri cya kintu batubwiye iryamira ubwahari ndabaretse gato ibintu byo kuryama bitse ntabwo turajya mu masaha yo kuryama aracyari kare hano ndagira ngo wumve aha ndacyari ku cy'Amerika itubwira gukura Misahiro yavuze safas to ear to ear nako Misahiro. Ariko ntonjya nkagira ikibazo kimwe, umuvugizi wa guverinoma aravuga ko abantu bajyaga baza bakinjira i Musanze batera n'ibisasu kandi byabayeho koko atari ko kuki bitarongera kubaho. Hari iki za ngamba rero, izo ngamba buretse zari zitarazaho? Oya, ingamba bazivuze nyuma ariko arambwira ati utekereza ko cyababujije ari iki? Nuko nanone igishobora kuba nanone Amerika ukaba wakongera kuyumva. Oya, Amerika hano ibintu ivuga ikakubwira iti mushobora kuba koko mufite ingabo zanyu hakurya? Iyo ntabwo ivuga ngo mushobora. Nako mufite ingabo hakurya, ibyo ndimo ndabivuga nkanjye. Ati niyo mpamvu nashyizeho mushobora. Mushobora kuba mufite ingabo zanyu hakurya, arizo zituma n'ubundi abo bateraga baza bagakubitana n'abanyu nyine bari aho. Babagarurirayo kure. Bakabagarurira kure. Ukibuka imvugo y'umuntu aragira ati nibiba ngombwa. Iyo nyibuka nyine. Tuzitiza ikibuga. Nyibuka ngiye kuryama. Eh, urota nabe. Urumva? Iyo ni impamvu. Kankuzanire ndagira ngo urugamba kongiza rurwanisha amarira irutse. Iki kiganiro nakigiranye na mukuru arinda hashize amezi icumi. Ubwo ni mu kwa mbere kazi ntubyumva, kandi nibwo hari hatangiye kuza aya mabaruwa. Nibwo yaraje twagiye n'ubutegetsi mu Rwanda nabwo ari bwo bwa Tshisekedi avuga ko n'ubundi arwana n'u Rwanda rimwe na rimwe akavuga bati n'itsinda ririmo abakongomani n'abanyarwanda rifashwa n'u Rwanda ndetse na Uganda. Ikimwe iyo bakivuze mubyumva mute ko uyu munsi bavuga ko mufashwa n'u Rwanda na Uganda? Ibyo ngibyo bahora bivuga n'ubutegetsi bwavuyeho bwaravugaga n'abangaba niko bavuga, ariko bazi ko atari byo. Abanyarwanda ni abavandimwe bacu, ntawabivanaho. Ariko hari u Rwanda, hari na Kongo. Igihe cyose rero iyo Kongo naniwe gukemura ibibazo yakabaye ikemura ibyitirira abandi,
byitirira u Rwanda, byitirira Uganda, cyane cyane u Rwanda, ejo izabyitirira n'abandi n'abandi n'abandi. Uyu munsi turavuga u Rwanda, igihe magatu ikavuga Uganda, ariko nkeka ko n'ejo izavuga n'abandi n'abandi kuko niko bateye. Ariko bazi ko atari cyo. Bavuga bazi impamvu bavuga. Impamvu bavuga ni uko badashaka kubona umuntu uvuga ururimi rw'Urwanda muri Congo, cyane cyane Abatutsi. Uwo ni generali Nziramakenga Sultan, akaba ari uyoboye inyeshyamba za M23 wazafatiwe ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Congo irabashaka ngo ibice. Na Rundi. Congo irabashaka ngo ibice. Ariko ejo none nabonye amakuru avuga Congo yabakatiye igihano cy'urupfu. Nabonye amakuru avuga ko Congo irimo ireba ukuntu ngo abantu bahaniwe igihano bakatiwe igihano cy'urupfu ngo byavunjwamo. Ubwo barabakuyeho icyaha cy'urupfu muri Congo n'ibisohoka amategeko. Nari mbivugiye iki? Nari mbivugiye kwibaza niba ibi Amerika irimo ivuga n'ubu butumwa bwayo bwahato ngo mukure ingabo yabwiye u Rwanda ngo bakure ingabo cyane, ariko hari icya kindi cyanyuma cyagingiye nicyo cyancanganyikishije ikimeze gite za nkaya radar uko ivuga mbere yuko nzana muyaya atakamba urashaka radar ku buryo Sikovia uri i Kigali. Banyitegereza bakabona ndimo ndambuka urusumo. GPS ngigira gute. Akobira. Uzi byabyinye ujya yatubeshya ngo. Dusira butinge dusira. Dusomere. Reka mbasomere. Oya rusomo icyo basabye u Rwanda. Ni ibintu bibiri bikomeye basabye u Rwanda. Icya mbere. Kayikwama yaroriraga mu kano. Kimuritsi. Aga ine atanga mukagira ngari. Wetse gato mwumve. Wetse gato mwumve. But we reiterate our long-standing call for Rwanda to immediately withdraw all the Rwanda Defense Force personnel and equipment from the DRC. Turasaba Rwanda byakukanye gukura ingabo ndetse n'ibikoresho muri Congo. Muri ibyo bikoresho gukura ingabo n'ibikoresho military personnel muri Congo. Including its surface to air missile system. Harimo bwa buryo bwo hasi nyine butuma ibyo mu kirere bitaguruka byatumbagira byose bibura network ngo bizamuke. And to seize no guhagarika GPS disruption bayikureho nyine bakureho ngo buryo bwo bahagarike gukomeza kwinjirira GPS y'abandi. Ni ukuvuga ngo u Rwanda icyo rukora ruro hacking Congo. Aho pilote abona ari igoma kandi pilote uri kuvuga uko pilote yaparitse igoma indege gukira igoma irerekeza katangira reba katangira uretse manze ndebe iyi video kwanza ntabona yihaguruka ijya katanga ikabona yicaye hariya uretse ndebe iyi video ariko na Benjamin dufashe nabibonye nanye nabonye hari mu murongo ugabanya wazakimeza 16 hano ari igoma koko ari igoma ku kibuga cy'indege ariko yareba muri screen ndashaka kureba muri screen muri dashboard urabona kandi urabona ari senyeri ko baratura ari hakurya y'umupaka muremure wose oye uyu murongo wa Rwanda reka da ari iyo ibyo ni ibintu biri mu ndege mu imbere kirikaraga urabona hari ikintu kikaraga icyo kikaraga rero nicyo kigiye nicyo nyine cya GPS kigenda kimwereka amerekezo urabona ko yicaye mu Rwanda ari ikirongo rero cy'ubururu gitandukanye u Rwanda na Congo urabona ko mukikaraga ari mu Rwanda ari mu Rwanda ari marika Congo iri hakurya ye ari marika ya Kigali goma erumva ari kwikaraga Kigali kuzana naga ari kuyibona wenda bireba urareba ibyo cyo kintu cy'ubururu kibona kinini uyu mupilote ari ikibona cy'ubururu ni ikivu ariko uyu mupilote ari igisenyi goma igisenyi cyabo cyo gakinda gikingana gutya umupilote cyo gakindaye ni goma ari igoma nureba neza harimo ikirongo cy'ubururu ikirongo cy'ubururu kukibona ndakire mupaka cy'ubururu cyangwa cy'utudomo oya cy'ubururu ubururu nyaburu ubururu nyaburu ni kima umurongo umanuka kiriya urano mupaka oya iyi GPS yo niyo yari yacanganyikiwe ubona ko iyo ndege irimo iragenda nekana kanu GPS rero ntabwo igicanganyikirwa y'ubwayo barayicanganyikisha hano rero miza yire ya rwivanga icanikishije ni ubwo nicyo bisobanura ugendeye ku makuru Amerika itanga amakuru Amerika itanga hano niho bayicanikishije kuko batayiteretse nk'ikirehe ititabaza
none se ko yari hafi ku mupaka buriya ni nuza zegeranye oya ntagaruka ibintu byegeranye GPS nibi telefone ihagaze hano ubwo ihagaze hano ni global positioning ninyifata nkajya kuyitereka mu muhanda hariye ubwo nyine satellite rayerekana ko iri aho mu muhanda ntabwo yerekana yinjiye mu gipangu mu imbere nicyo bisobanura barakoresha iki kintu kitwa ngo None se ubwo ikibazo mfite ariko kigaragara ingamba Amerika irazitubwiye ingamba ariko sizi nizi kandi n'umukozi wazihangayikishije nawe Amerika ni ku nshuro ya gatatu Amerika iki kintu kivuze oya niba ingabo kurushaka byaravuze intwaro bwa mbere bakivuze kuri izo tariki 9 z'ukwa karindwi na tariki 17 z'ukwezi bavugaga gutangira ikintu ndege imodoka byashwanyutse akavuga ngo surface to air missile kandi ukanibuka neza igihe sukoyi zeruka kuvugira mu kirere uriko igihe bazanaga ibintu byibimeze nk'ibimodoka bakaza n'uno ngo ruteretse ngahantu runaka ngo muretse gato kirimo kizenguruka gutyo amashuri bari mu bya bice bya za kicanga na za yego kirimo kigira gitya hariyo mirwano na za sa prito za saki yo za saki ninde wagicanga icyo ni icyo mwabonye kikaraga cyari cyandese bavuga kandi cya M23 muretse nokuru bimana igihe muri bya barasagamo abantu b'uruhu rwera cyane Ewe matari cyugutse. Wari ibintu ngo biteretse aki kimodoka mu kirebaye. Ewe cyane kandi kurya kugira muri satellite akagikigaragara ko gifite ikintu kimeze nk'igisahane kizenguruka. Iki rero ni cy'America yita surface to air missile. Kandi gasange mu venture witayitunga. Bire nagoye ko yayitunga. Ariko yayitunga. Eh ntifite nigenzura hari amabuye yababwira ati muzacukure mu kiduye. Ariko yafatiwe ibihano byo kutagurisha. Ariko hari abaguzi. Iyi barahari. Saba bwe sinengero ry'amabuye. Uzimwo ko iyo zirahazigurisha he? Mu gifu. Bazanye rundi. None umushuti wanje abaramanutse. On s'est mis d'accord sur un plan de neutralisation et un plan de retrait. Retrait de quoi? Lorsqu'on parle, le Rwanda parle des mesures des défenses. Qu'entend-il par mesures des défenses? Peut-être que leur ministre des réseaux sociaux s'empressera pour venir répondre à cette question. On est habitué, mais il faudrait pas que nous, on tombe dans les pièges de ceux qui veulent manipuler notre opinion. Ici, nous négocions ou nous discutons à Luanda avec le Rwanda. C'est le Rwanda le problème. Après, on ne peut pas entrer dans des petites polémiques parce que c'est que la première ministre a dit. Elle a dit, c'est qu'il y a. Ma collègue des affaires étrangères ne peut peut-être pas le dire de cette façon parce qu'elle est diplomate, elle négocie. Mais nous, nous savons aussi, Christian, qu'il y a des militaires rwandais chez nous, ils doivent s'y retirer. Qu'est-ce qu'on a obtenu à ce stade à Luanda? Iyo nya politike bari babaganira ibiki? Abadiplomate abanyapolitiki kuri n'umunyapolitiki. Ariko arimo bavuga ibintu bitari ikinyapolitiki. Ariko akaza Teresa w'umunyapolitiki ariko w'umudiplomate. Abanyapolitiki bose nago babadiplomate biragoye. Ibya Rwanda ntibyabaye nk'umutego kuzemeza u Rwanda ikintu cyose bashaka. Cyangwa se narwo rukabemeza ibyo rushaka. Ezagorana. Ariko birashoboka. Kongo? Zaba kwiziritse kuri kumuhoro. Niba warabonye impande zombi zarakanuye en français en anglais. Urugendanya. Ikibazo kirimo hano ni ukwibaza ngo izi mpaka z'aba bantu zose zirimo kugibwa. Ninde? Wo gutanga igisubizo. Ntawe uhari. Igisubizo se? Yiguhe? Kizana igisubizo. Niba ufite igisubizo. Igisubizo? Batashaka gutanga igisubizo amakuru abure. Cyo nzi iki gisubizo kirimo ahanga ngisize hehe. Aha. Tundi gihe bahereye. Etse wumve gatoya. Hari ufite igisubizo? Abagifite. Kugina na nzu. Uko giharira. Sana. Nkereza. Ndi findi. Itse komutse. Kuki tazas? Batino ikindi muvane abasirikare banyu muri Kongo, muvane RDF muri Kongo. So the question is, RDF rega kwiri muri Kongo yajyanye oniye. Ku
kukibwira ko yabiri muri Kongo yagiye kugira gute nibuze cyayibyanye rero ni buri shoa kwiriyo cyo muri cyo kibazo Nitwa ibindi ni ibindi byakurikiyeho ariko nabazaga impamvu Samu yajana kigira idebe neza neza kwaba Moriki yarafite bwa yarafite bwa batamira niba mubwira usubije icyazijyanye icyatumye radari ya Rwivanga irimo izimpindura ikazirebesha Nyabugogo agibiri kakiro hari barimo gufata indege iri Goma ikibona iparitse muri Mbuga Ngari. Mbuga Ngari ni hafi. Cyangwa amahoko. Muri harya cyanzarwe iba muri Rubavu. Aha rero. Umenye wa cyanzarwe. Aha ni wangaruka. Nanone kangaruka kuri genero kurayige. Ati bazanye igihamya. Mukuru arinda ati ibyo bavuga ari gihamya usibye ko bavuga ibyaro. Ni ukuvuga gusa. Mukuru ndaho kagiye gashyira akabuvuta. Ayo ku kintu basinye baza bakavuga ibindi. Kandi twasinye ibintu bahari. Nduhungira bagahita kura muri urupa. Mwikote. Ndi umuntu ahoza avuga ngira ngo wenda ari bunekera ndasaba imbabazi. Nakiri mapuro. Rwanda iwacu ugomba gusubirayo. Iyo runi irimo kuvuga ko ufite ingabo. Twe tuzi ko hari abasirikare b'u Rwanda iwacu ugomba gusubirayo. Iyo runi irimo kuvuga ko mufite ingabo 400,000 muri Congo. Ntacyo ugomba wabyumvise ubundi ibyo ngibyo mu Kinyarwanda bagita amacwe cyangwa amateshwa. Iyi fosi u Rwanda rwemera gukuraho. Yego. Si ya fosi barimo gutubwira muzakura Congo. Ibyo ni mwe mubivuga. Plan ya iyo kunetraliza FDLR cyangwa yo guhagarika cyangwa se gukora FDLR. Warumva wadushohoguzwa tujye kubaza ngo iyo plan irimo iki? Kuki ubu bashyuhaguzwa muri izo force na desengagement u Rwanda ruvuga bagatangira kujya gucemekamo ibintu u Rwanda rwemera ko kumugaragaro hari ingamba rwafashe nirwo rwonyine rufite uburenganzira bwo kuzavuga ingamba rwafashe izo ari zo icyo rwazifatiye cyo rwarakivuze Amerika ntiyazitubwiye yarageze kuri president ebyiri yarabivuze ati ntabwo nzategereza ko dusanga muri aka guka hano gutya nibiba ngombwa nzabisanga aho biri ibishaka ngombwa y'umutekano w'u Rwanda ariko kumva declaration y'umukuru w'igihugu avuga ngo nibiba ngombwa intambara nzayirwanira hwiri ucyo urimo gutaka ingabo 400,000 wenda roni yamwibwiriye byaba bitarabaye ngombwa bya wenda byaba byarabaye ngombwa ibyo bavuze bikaba birimo kuba ibintu hirya ari ngo intambara rero utamukibaye naho mwatangiye kurwana yo nigende bizure twitahire ibisubizo byatatse nawe koko wandura turi kayikwamba uri na muturi kayikwamba ese namu bavuga nyine tuvuge ubyutse bakugize kayikwamba ngo hangana rura rugamba ibintu bizibitewe gutere babigutse hani igisubizo ni kimwe muri ibi bintu byose twavuze wowe no wanduruje oya hari umuntu watanze igisubizo harimo babiri president Kagame na general Kurayiki ibizibite oya tuve ku kibizibite Wewe umuntu ushaka ko Kongo itamera neza umuntu wese ufite icyo agiye gufasha Kongo abari ubu ikibazo ushaka Kongo iba stable nge nababwiye ndi Amerika izi neza irengero rya bira bintu bavuga ko bajya gushaka muri Kongo kuko urona burona iyo wambaye kweto munsi kiri ukandagiza hari hatalo hari marike yaje kukiraro rero urebyo mari kurayibona ibitambuka ibikora babivuye mu byondo bira bintu bivuga ngo narengera mu gisambu eh bagafata ikire nari nzani icyaye amajwi y'abantu batandukanye ibi ni ibiganiro twagiye dukora wenda abantu wongere bare ibiganiro nagiranye na mukuru arinda hashize amezi 10 mwongere mwumve ikiganiro umunyamakuru wa televiziyo yo muri Amerika ikinyamakuru cyo muri Amerika ni umuzungukazi ndabyibuka twari tuvuye hera muri convention center yego ejo bundi campaign irangira sibyo aha yego uba mumbaza buri gihe umunyamakuru wa Kenya miliyoni times mu bimbaza ni inshuro igihumbi n'icyo oya nta kindi kiganiro cyabereye convention kitari nyuma ya campaign hari ejo bundi avuga ngo bari baje bazo bitata akavuga tereka turasoje ahubwo yatereka abantu babaze ubwo si icyo ngicyo hari ibiganiro bibiri hari icyo twari dushoje kampeni habaza niba ari bw'umunyakenya kazi yabajije
ikintu arubabaje arambuye ati iki kibazo nzagisubiza ngeze ryara hari hari nundi wabajije nawe musubiza ikibazo hano nabaje amugira ngo banza wibaza bifata n'umwanya munini kuki utajya kubaza impamvu M23 w'irwanda yego kaza umuzikabaye n'ikiganiro cya kamera ikindi ntaga icyo muri campaign icyo gihe hatanye ibinyamakuru byinshi cyane ndabyibuka nabwo nari impare ibyo icyo kibazo gisa gityo anasubiza wa mugabo ujyuza ukorera ikinyamakuru cyandika cy'abafaransa Fransa Soudan Jeune Afrique nawe hari ukuntu bamushubije icyo gihe banamubwira bati Kongo yavuze ko mugiye kurwana tumuntu uganira intambara ntabwo ayiza tugeze inyanganira intambara rero nuza kureba uko iki kibazo kimeze ubu ntegereje icyo u Rwanda ruvuga kuri iyi ntuza yasohotse bavuze byatangajwe na Amerika usibye ko basa nkaho babiretse rwose ariko kubireka hashize iminsi haciyemo iminsi kubireka buri mwanya ndacunga Twitter ya Ireland umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ariko urabona ko hashibutse utuntu tubiri abantu bashobora kwita dushya ntabwo babura kutuvuga aha ngaha ntegereje Patrick Muyaya akavuga ati ibyo nababwiye 400,000 noneho twaza tubabwira ko u Rwanda rwahakinze indege zacu mugahakana bazitwara bugare polisi y'isi ngiyi turafike polisi abishyizeho umucyo titiri ubundi abantu zabo batamerika none ibintu bihaye intego niba ari ngo buranshe wate buranshe nzi igitabo ngo bamuyaye bari kwandika gikurikira bya biganiro bagenaga bakora by'amasayipa icyo ni cyo tuzasoma mwenyine njye sindi tuzasoma usemuzi umuzi wanyu icyo ni cyo kizakora ariko ayo nayo wigira bacyandike mu cyongereza bacyandike nibyo navuga none bazaza kirangiza ariko nuza kureba uko ishusho iteye iyi ntambara ibiganiro by'u Rwanda Kayikwamba yaravuze ngo biri mu kaga biri mu kaga bidashingiye ku yavuze ko biri mu kaga nduhungira avuga kabona nta bushake bwa politiki ubwo nabyo ni mu kaga mu yindi ntero na kandi kaga oya bose bagaragara ko ntacyo biri gukora ariko nitujya kuri ibi bintu muraza kwibaza barimo barakora iki ariko nuza kureba u Rwanda na Kongo abaye aba bantu aribo bonyine barimo kumvikana n'umuhuzu bari hagati n'ikibazo cya M23 na FDLR yabaye akajya imaze kwica miliyoni 10 z'abakongomani raporo yo Kongo barabyivugira imaze kubicira abantu barinde wabivuze imaze kubicira ikenge muri raporo ya ubwabanye Kongo bafite bikoreye FDLR imaze kubicira abantu miliyoni 10 yego ariko umugabo yahetse impyisi akajya abwira abantu tujye ugenda ubaza ngo mpetse iki abandi batuhetse ikizakurya barakomeza batuhetse ikizakurya w'imbere geza impyisi yavuga ati bivuzwe n'abagabo batatu babiri kanguhekenye n'ubundi babiramumira hani kenga ahetse nuza n'indi harya wundi omega cyangwa se vigitori byiringiro cyangwa vigitori byiringiro ahetse byiringiro mu myaka 30 byiringiro abantu ayo bishe miliyoni 10 z'abakongomani nibo babyivugiye muri raporo yabo sibyo iki kibazo kiri muri aka karere rero bibaye ari ikibazo cya FDLR Kongo u Rwanda na M23 aribo bane bonyine badiringa nacyo iki kibazo ntabwo cyamara imyaka 3 ntabwo bikunda Kongo yabanza ikibaza ngo FDLR itwiciye miliyoni 10 mu myaka 30 twungutse iki akayisenya sibyo noneho akagaruka akavuga ati narwanye na nkunda ntaganda makenga wenda inyuma ategerejeho n'abandi ntibuka uko bitwa bazaza nunguka iki guhora ndwana n'aba impunzi miliyoni zingahe wumvishe icyo Uganda yakubwiraga ati hano dufite miliyoni irenga irimo abakongomani irimo abanyarwanda irimo abarundi n'abasomali bo bafiteyo na sayidi y'abasomali atabo bantu bose bari hano Uganda yahomba iki mu gushyigikira abantu barimo kumvikana ngo impunzi zive ku butaka bwabo ntacyo ariko undi muntu utafite ibibazo udacumbikiye izi mpunzi sibyo udafite miliyoni 10 zishwe na FDLR udacumbikiye impunzi zaturutse hirya no hino udaturanye nabo utarwaza indwara za macinya n'izindi zirimo kwica abahunga n'abagira bate utarwaje ibyorezo niba ufite vola yo gutwara imodoka iyi ntambara y'akarere ibi byitwa iki rero abahetsi barumva imvune ariko ucuranga arumva injyana
kandi araryohewe kandi ameze neza ana urugero ni impamo ya mungu urabona ingobyi ya Kongo kisekeda afashe ukuboko ko hirya Museveni afashe ukundi perezida Kagame afashe ukundi abaperezida nibo bikoreye abantu miliyoni zirenga abicaye muri iyi ntuzo ikibazo bikoreye abangaba kimirwano n'abaturage bapfa ku ruhande hari abantu barimo gucuranga injyana zivuze ubuhuha kandi nta kibazo kandi abo ngabo nibo baza gutanga igitekerezo ku mvune abantu bikoreye urumva batanga ikingana ni nk'uko twaya duhura n'abaturage bikoreye imizigo umunyamakuru akabanza kumuha interview yikoreye nkamubaza se inkuru yawe ishingiye ku mvune yumve nyine ukuntu abivugana imvune ngo abivugana imvune uramubaza uko amazi yabuze yikoreye imwe wambwiye akazitura wenda ari ijerekani wavuga uti kamfata agashoka amasogondo ugahita umutura ariko urabaza umuntu yikoreye avunika nicyo aba banyamerika barimo gukora aba banyafurika bazanakomeza babidukore igihe cyose kandi nanjye ndiho ariko Trump ngo yaje yaje ntorese kuza kwe kuza kwa Trump ntacyo bizahindura n'ubundi kuri politiki ya Amerika uretse ibintu by'amafaranga gusa niba amafaranga yabo yasohokaga gusa turi ikintu cya mbere aza gusinya ubushize muri koko yese asinya ibintu byabimukira n'ubundi nicyo abimukira barabohereza epfo shenye nicyo zonye n'ubundi guheraho n'ibintu yagoko oya cyaragihera gusa nacyo yarakivuzemo yuko adakeneye nicyo kintu kibanze kuko ntakeneye abintu kandi ubu Trump ubwo yatsinze bavandimwe ntuzatubwiye wa mujenerali w'umunyamurenge ninde makanika ati birirwa bakina igisoro sinitarime yakoreshaga ariko nabonye barimo bibyinira mu kanya ariko ntabwo ariba Trump avuga akazimuka oya ku butegetsi bwa Trump babandi bajya bimuka baririmba barimo ba pasteri banyu bavuga ngo ni igihugu cy'isezerano ariko ni cy'isezerano yakiriye ababaze yarafite afite baba nka ya nkuru yo ngo yavugaga ngo bajyaga basenga bamanuka kimisagara ahantu hose ngo televiziyo ya kenisiveho niba televiziyo niba ari radiyo ngo ariko ngo kugira ngo ivuga ngo ahita ashinga na televiziyo kandi ngo baramusengera kuko yajyaga bavugaho ibintu yitwike ati none uko dusenga ndushye ashirashirukamo televiziyo nano rero abavandimwe ngo Trump yaje agabanya umuvuduko wo kubakira agatwara bake n'ubuhari abarimo bakigenda atwara n'ab'ingenzi ntabwo ajya atwara abakuze ngo atwara bake cyane noneho ubuhari abasengaga bati tugende arahita abayobera iy'uburayi iburayi naho harimo haratsinda abarayitisite abo kandi nabo bafitemo ikintu cya nasiyonarizime cyo kumva ko igihugu ari icy'abenegihugu abandi bakaza ari abapagasi baje ku itariki 16 zaba ari kangahe sibwo basubira i Rwanda ariko bazaganiriye no kuri iyi ntuzo iyi ntuzo se nabo bakayiganira ntabwo ikibazo baganira ku biri kuri ajenda ubu bazaganira kuri raporo nyine ya za nasi utundi utundi kareka we bagarise ku ngabo z'u Rwanda ziri muri ngo wese aba ari inyuma ya marido n'undi aba twumva tumwe muri na nama abyumva cyo oya ubwo niko babivugisha kuki Rwanda ingabo z'u Rwanda zitaganirwa iki kibazo nicyo mpora niba bako bashobora kuba babiganira ibintu byaganiriwe birandikwa reka nkwibutse ya ntuza twasomaga hano biriya ni umwanzuro wafashwe uranasinywa ariko hari n'icyo bita inyandiko mvugo y'inama iyo rero niyo yakabaye ivugwa mibi wenda yo ntibabiza bakabivuga uko byagiye nk'ubushe banga gusinya ariko basinye ku mvugo inyandiko mvugo y'inama iyo se kutasohotse nako yo ko batavuze kuri izi ngabo nyamara ushobora gusanga bazivugaho ahubwo byagera ku gihe cyo kubyandika ahubwo ati n'ubundi u Rwanda reka tureke batwandike ibyo bashaka ubundi rero ushobora gusanga batazivuga kuko muri ino interview ya muyaya na ba Christian Sakweno ahubwo ati iyo baganira se bawumva bavuge ni ukwiyumvisha agahita ahwanya neza ntagavuga ngo banditsemo ngo basohoyemo baganire ni ukuvuga ngo barushatse kuvuga iki se ubivuze iki iyo bateranye babivuze inshuro nyinshi barabivuga nyine kuki batabyandika ngo badukubite ko ahubwo bashobora kuba mbere hose baragiye bavuga ati u Rwanda ruvuga ati ibyo tuzagana byose wamuhuza yitwa gutya mu yibagirwa uzaduha ibimenyetso niwe tuzaganira kuri iyo ngingo ubwo rero niba abani ibimenyetso nuko babanza bagakura niwe bajya kuburana radari bitaha radari irabiho ikibazo ariko radari iri mu ngamba z'ubwirinzi ntazo bakubwiye
Matteo yabivuze nge nasomye bya Matteo. Wasanga husanyije nubaza nko kwemeza kuvuga ati yagihushije ntagarije. Kandi nkwe dufite uburenganzira bwo kuzaza. Ntabgarizo tuzaza kwibwije n'ikigera. Yabikubwiye ahubwo ati za ndenge ko zagurukaga hari izo ukibona. Ubwo ni cyo cyazimujije. Natari iki kibuze. Kandi ndagendera ku masaha. Wa ndagira ngo mwumve icyo Matteo yanditse. Najya mvuga Matteo bakagira ngo noneho nizi. Niko yitwa. Matteo. Ni Matteo mir, ni Matteo winderwamo. Ureberamo. Hagira uko yakaje ni Matteo tureba mu kugira ngira umpatara kaburi nka zere. Urumva? Ni Matteo turoramo yabyivugiye. Ariko namukura rinda. Ariko namukura rinda. Yaravuze ngo igituma bitakiba ni iki? Twagira drone zigira tukabura izigira. Hari naho yanshubije ati twagira drone zigira. Tukabura izumuteka. Ati kuburyo ituruka nuza ikamanuka ikagera uko twicaraga ikintu kizaba ngo cyangwa kiranyura urindo twicaraga wewe duhaye kwetwa kasorera rinda gera urindo aho byari bisenze musanze ruri aha buragaga twicaye mu marembo yakomeje ngenda bivuga byari bisenze umbare marembo cyane yice wewe yagarukiye kuri base wa rurindo yayi kandi suga mbere agarukira kuri base rwari bati gitire kwangira ngo amature rurindo yayi ni wewe yagarukiye wundi rurindo byagomba kuvayo bishwanyungira inyarugiye kiri ni rurindo kare rurindo nabonye ibindi none cyarituye cyo ariko byende bavuga ngo barareba nayo ingwe ariko ntabwo yamwiriro harimo ingwe none ariko ntabwo yamwirukanye ariko none wose ariko harimo ibisobanuro by'ibyabaye nyuma mbere yatangiye kugira inzimbura amateka inzimbura amateka inzibura imbura kuzimbura nyine no none se ubundi bumvaga bantu barwanye kuri rwego bagakizwa na komisiyo ahubwo ni mpamvu ikamusubizayo komisiyo ntabwo yabakije yaravuze ati yagara yamusubizaga mu mwanya we mu mwanya we yari komite y'imuha kandi kazi komite y'akarere ahubwo muri izo gituma abuza amahoro hari hari ahantu iyo hataba nk'umugore n'umugabo nete za yitivuze bazaramenetse meya yakwepfunga wafashe se intuze za parikingi ya nta ukuri ryayo ni ya nyakwigendera kusi karibo bajyaga bagera gutya kwambariki ya rwanda ha ministri muri paka oye muri pariki muri pariki nyine ngayo nguko rero reka dusoze ikiganiro ni ntuza nini ushobora kwibaza ariko wakwibaza ngo izi nyandiko za hato na hato za leta zunze ubumwe za amerika zihatse iki kandi buri umwe zikamushima aho yumva yokerwa zashimiye u rwanda kuri FDLR cyane bishimira congo kuri M23 uyu muntu rero arasana arabeko ahubwo noneho nari nzi ingari y'umuzungu irakatsira oh mwese ari umuzungu utariyo ahubwo nuvuga ngo asigaje kumenya ngo buri wese ubabarebwe aramwe b'abanyapolitiki oya abanyapolitiki bose inshuro nyinshi bagira intuza bakagira ntago navuze abazungu kuko amerika twayibaza ngo wese ubabare ubwurabwumva u rwanda rutatse FDLR urabyumva ukuntu ruba rubaba noneho wanataka na M23 ukabyumva ahubwo usibye kubasaba tayo nuko biri mu kiriro kiri biganire harya n'andi hantu dufite ijambo imediate ndaryibutse dogiteri Joseph yaje ahangaha yarasa ngo baramubwira ati kibone yibaru imediate wita utunganye ubwirwa n'umukazi saragiye byarangiye manda ye n'undi yararangiye bose barajyanye we yagiye imbere ye arimo ingingo kugenda gusa idakinshinga imediatire yatanze nyiri imediatire ariko nyine baragenda baragira n'ubundi birimo biragira n'ubundi nuko dutegereje kuzumva deba umunsi umwe mu nteko batumvikana na Evode cyakora simba beshye buriya kuko nabutaha nta mushahara mfite nkabubyinamo nayo ngo kureka dusoze ikiganiro ariko ibyo twibaza abantu benshi babyibaza dutegereje kureba icyo leta zombi zivuga yaba u Rwanda ndetse na Congo cyangwa guceceka kwabo uragufite ikihe gisubizo baraza kubifata nk'ibintu bisanzwe nigeze mukuru arinda yigeze ambwira ati mubaza niko wababwiye ngo mukure ingabo ku mupaka mwazi kuri ati twababwiye ko ingabo icyatumye zihari nuko nta mutekano none batubwa gukuraho ingabo se umutekano wagarutse nibakureho iki dutera umutekano muke ingabo nta nubwo tuzadukeneye ko ziharinda ako cyagiye najyaga yonkajya mbabwira ngo nabonye na Mubaraka hari ingabo hakaba hariyo n'ikintu kimeze icyo kintu kiyo cya kimeze gite urabona bya gisahane uretse agira amaka urabona cyagiye ukacyorosa ishashi ariko kimeze nka cya kindi giterura amatafari yishyira kuri etaje
Ina nicyo kurinda inyoni ngo zitarira. Zitoni bikori se. Inyoni se hari ingagi. Harani kanombe ku kibuga cy'indege ku nyoni. Harani ingagi. Ya tengo ufasha. Ko kuvuga ngo uravuze ngo nareme ndarabugeshi muri iri yambeho ikura inzara. Uri kora kadahume. Ndeba kadahume kirinzi. Bene ko gasuzugurwa. Oya. Wakibaza rero hari ubuhinzi n'ubukerarugendo uravuze ngo noneho narebaga kamifoto n'ingagi cyangwa icyuma cy'ugendera nagenda inzu gikorerwa yo woye ni ku mupaka kandi hari ingabo z'amoko yombi hakurya FARDC FDLR na FARDC ariko aho hari FDLR cyo gihe na M23 ariko noneho duhashize umwanya hejuru ku misozi yo hakurya mu ishyamba abantu ndabaza si iri shyamba ati buriya hagati niho bisaturiye hamwe hakaba mu Rwanda kandi hakaba muri Kongo hejuru sinzi uko byitwa samuiza n'ibintu by'imisozi utazi utandaburiza tubona cyo abantu bari ku murongo bahetse utuntu tumeze nk'utumatera ku ijosi baramanuka ariko hakuno hakaba hari abahungu bafite utuntu kutuyuyuzo n'udushoka baraho ngaho nka tureba benje mwambwiye kamera ndacyayikeneye ushobora gufata amashusho bagafata umutwe rero turataha rero niba ziriya nuza nabonye kira kimanura matafari niba ariyo radari ntago mbizi ariko iri Kigali iri mu Rwanda wari mu Rwanda tumanuka mu bigo tujya kureba abasirikare twayishyize hejuru kirahirengeye muri make uwe kiri ku nzira ariko kirorosha ariko kirahirengeye ku buryo hakurya uwe cyareba hakurya kitegereza ni ikinyabuzima kugenda ngaya nguko abanyamerika batubwiye uko bimeze ubwo tuzakomeza gukurikirana ibi bintu ku 16 iringana n'ikinyarwanda bizaba bivugirwa Angola n'igiportugue